Yeah. Iyo igihugu kiguhamagaye uritaba ukitaba uteganya ko watumwa gutabara nahamagawe ibwami nsabwa gukorera igihugu ubwira ubwo butumwa butuma nguruka bwangu nahisemo igihugu nshyira impande iby'urukundo sinzabiguhora nudashobora kubyumva sinari kwanga kwitaba itabaza ry'itabaro kuko ubusugire bubuze twakwira imishwaro sinakwanze na busa ndacyagukunda boku gusa iminsi yahisemo ko ibyacu bibuku nahinduye amazina pasiporo mfite ndwi nkora nk'umutima singoheka jure ndwi ndamatwi n'amaso y'igihugu cyatubyaye ntakwicuza na gucya amahitamo nayanjye nanze ko kuwura kwanjye kwakubera iyobera siga mesaje mu minsi y'igiti kipera nafashe ipiki piga munsi y'igiti ngituritse indiba ariko nirinda guca imizi fata icupa ry'imiti nandikaho imitima terekamo ubutumwa ntiyenda uzabubona nafashe ipiki piga munsi y'igiti ngituritse indiba ariko nirinda guca imizi fata icupa ry'imiti nandikaho imitima terekamo ubutumwa ntiyenda uzabubona amateka azavuga iby'amahitamo yanjye yo gushaka ko iwacu hakwitwa igihangange kimwe na Ruganzu urugamba ndiho rurazwi mvuganira u Rwanda aho ndi hose nubwo ntajwi nta wundi mugambi uretse guharanira inyungu no kurwanya byose byasubiza inyuma igihugu iyo kiguhamagaye witabuta ikarame nta muntu wirengagiza ijwi ry'icyamubyaye ucima amaraso akanyobwa n'imbwa z'agasozi ucima amaso waryama ntutora agatotsi mbere yo kuryama buri igihe mvuye gutafa ndeba ifoto yawe nkagukumbura kakahava ndamatwi n'amaso y'igihugu cyatubyaye ntakwicuza na gucya amahitamo nayanjye nanze ko kuwura kwanjye kwakubera iyobera siga mesaje mu minsi y'igiti kipera nafashe ipiki piga munsi y'igiti ngituritse indiba ariko nirinda guca imizi fata icupa ry'imiti nandikaho imitima terekamo ubutumwa ntiyenda uzabubona nafashe ipiki piga munsi y'igiti ngituritse indiba ariko nirinda guca imizi fata icupa ry'imiti nandikaho imitima terekamo ubutumwa ntiyenda uzabubona zimwe twicaraga munsi